Cyangwa na ba Killaman. Ba Nyaxo ariko ubanza muvukana, ko numva bavuzeho cyane. Nk'umuntu nyine, nk'umuntu Bara nyine. Ntabwo nabavugaho, icyo nabavugaho ni uko nshaka kuzajya gukorerayo. Ushaka Bakorera kubiyungaho Nyamirambo. Ukabajoininga. Bakorera Nyamirambo. Nzajyayo hariya kurya nyuma. So noneho uyu mutumirwa twabazaniye, ngira ngo buri muntu wese aramuzi. Ntabwo yari yamenyekana cyane, ariko ari bumenyekane. Bamwita Nsuki Comedy. Nze bite mwana? Ah. Biragenda wowe? Ikiganiro wanumiyemo bimeze bite? Ah, Nsuki Comedy, turakwakiriye, urakaza neza mu kiganiro. Ni igiki wabwira abafana bawe muri iyi minsi? Abafana banjye kabisa, mwino minsi mu kwa mbere tugiye gukora ibintu bikomeye cyane, kubera yuko hari akabazo kari kabayemo, ariko tugiye kugakemura. Tumara kugakemura, ubundi tuzaca dutangira gukora. Yego, tugiye guhindura amalocation. Ah, so Nsuki Comedy, tukiri aho ngaho, nagira ngo nkubaze, hari ukuntu mujya mukora videwo tukabona rimwe na rimwe ntizifite amashusho meza. Buriya biba byatewe n'iki buriya kugira ngo mwe kutagira amashusho meza? Noneho we muri telefone yiwe, muri setting afitemo quality iri hasi. Kumva? Ya. Twebwe iyo twauploadinze video ijya kuri YouTube isa neza, ahubwo bitewe nawe ukuntu uri kuyireba na data uri gukoresha, nibyo bituma ijya hasi. Ariko ubu ngubu impamvu n'ibyo ngibyo byanabaga nabi byaterwaga na kamera twakoreshaga, ariko ubu twaje guhindura. Ubu ngubu turi gukoresha kamera imeze fresh, niyo mpamvu. So hari ukuntu twabonaga ibintu bisa nk'ibyanduye ukuntu, ukabona ni umukara, ukabona ibintu ntabwo bishimishije. Wenda twari kugira ngo byari gusa neza nk'ibya ba Killaman se cyangwa ba Nyaxo, Ibaze yuko tukabona noneho ni ibintu twebwe byiza. iyo turi kubikora noneho tuba tubona ari twe bantu twakoze ibintu bisa neza. Bisa Ahubwo neza. Sinzi impamvu ubibona uno muntu se. Yo, yego, ndi mu kiganiro, ndaza kukuvugisha, sawa? Ubu ni madamu se, Nsuki ikomeye? Wapi, nama ni abakobwa nakubwiye, ntabwo nabivugaho by'abadamu, dukomeze. Yego. Yarinde se uwo? Uwo ni umuntu wari uri kumpamagara, twe dufitanye gahunda. Ahubwo wowe wambwira kabisa ko ibintu tugiye gutangira kubishyira ku murongo. Abafana ba Nsuki Comedy, mwese uzi ko wakoze subscribe kuri Nsuki Comedy, tugiye kubishyira ku murongo. Ah, none ko abantu tujya kuri channel yawe tukabona hariho channel ebyiri zifatanye, wadusobanurira kuri ziriya channel ukuntu bimeze? Kuri ziriya channel rero, hari umuntu bita hari umu YouTuber bitwa Gakaramu Comedy. Abantu bose baramuzi. Rero uriya muntu niwe dufatanya ibintu byose. Niyo mpamvu navuze ati kuri byibuze buri video na uploadinze njye mushyiramo kugira ngo n'abafana banjye cyangwa be baze kubibona. Yego, rero uriya muntu bita Gakaramu Comedy mba namufashe nkamwegereza Nsuki Comedy kugira ngo ibintu bigende neza. Yego. So ndi kumva muba muri kuzamurana. Tuba turi kuzamurana. Ah, ndi kumva ufite icyerekezo kizima, ufite icyerekezo kizima cyo kuzamura bagenzi bawe. N'abapeti nshaka kuzamura, nubwo njye narazamuka, ariko abapeti nabo mba nshaka gupromotinga kugira ngo Noneho Nsuki Comedy, wagira icyo ubwira abantu nka ba Nyaxo cyangwa se ba Killaman cyangwa se abantu nka bariya nyine bagafashe cyangwa se bafashe amafaranga? Hari hashtag nabonye bari kumvugaho. Ariko biriya ntabirenze, ndashaka kuzajoininga, kuko nimara kujoininga bagakaramu nzahita mbajyanayo na bariya bantu dukorana. Yego, nitumara nimbajyana, ikibazo ni uko bano bantu nabo kubajyana hari igihe aba ari ikibazo, kubera ko hari igihe ubajyanayo cyangwa se kubinjizamo. Niyo mpamvu. None ubwo ngubwo se, twari twakubajije utubwire ngo ni iki utekereza kuri ba Killaman, bariya ba Nyaxo, ba Mitsutsu, bariya abantu bagiye bagafashe, ba Aisha bagiye bagafata? Bariya abantu rero ntabwo nta kintu nabavugaho kinini, kubera yuko bariya mbafata nka bakuru banjye ndeberaho. Duhe nk'urugero, urebera nko kuri nde? Njyewe umuntu ndebera kuri Nyaxo. Ah, Nyaxo. Ah, Nyaxo, aho uri turagushuje rwose, uri kumva ko ufite umuntu ukureberaho. Ndamureberaho ubwo nuko umuntu atabara ko video zose nyinshi ntabwo mushishura, sibyo? Ntabwo mushishura, abantu bataza kubyumva naba, ariko hari utuntu ngewe uvuga ati Niwe mu model wawe. Ukuntu yakitingamo. Turabyumva neza cyane. Noneho ubwo twari duherutse hari utubwira ngo bafata nk'aba model bawe. Cyane cyane Nyaxo ariko. Cyane cyane Nyaxo niwe. Niwe Nyaxo buriya wamwigiyeho iki? Nyaxo ni ukuntu yakitinga. Ukuntu yakitinga, ariko n'undi muntu ndeberaho ni Regis. Regis. Ah, Regis nawe aho uri. Turagushubuje. Ndashaka kwakitinga, ndashaka kuzashaka umuntu wakitinga ku buryo nyine agaragara nk'aho arakaye kandi atarakaye. Yego. So ku bijyanye n'abakinnyi bawe se, turababona pe. Murababona. Bari abakinnyi bimeze biti ibyabo, cyangwa se buriya mufite gahunda ki? Abakinnyi bo kubera yuko hari ikosa ryabayemo ryo mu nama, ntabwo najya kubivugaho amagambo menshi kubera ko nabo barabizi. Umuntu udapiya ntabwo ubu ngubu turi kujya, ariko ubu ngubu tugiye kubishyira ku murongo. Kuko mugiye kubonamo abandi bakinnyi bashyashya. Abandi bakinnyi. Abandi bakinnyi bashyashya, kubera yuko bariya nibatuzuza ibintu nababwiye, amafomu nabahaye, nibatayuzuza neza, tubashyira ku ruhande, cyangwa se nabo wabona njya ndi kubagura bagafunda ibyabo. So muri iyi minsi se uri gutegura iki, cyangwa se kijyanye no kuri uyu mwaka uri gutegura iki? Ngiye gukora video yuzuye umwaka, ndumva nshaka gukuramo nka video 500. 500 zose? Kuva mu kwa mbere kujya uyu mwaka bagomba kuwurasa byibuze video 500 nzikoze, uko gahunda zimeze. Ah, umwaka se ntibawurashe? Nyine umwaka barawurashe. Noneho kuva mu kwa mbere uyu mwaka 2026 nibayirasa, bagomba kwirasa byibuze afite video 500. 500. Yego. Ah, urebye urebye muri 300 gutyo, umva niyongeraho 500 ni hafi muri 800 gutyo. Ese wari watangira guhembwa? Ikintu cyo guhembwa cyo ntabwo nakivugaho kubera yuko abantu tuba turi kumwe, ariko ikintu cyo guhembwa cyo biri hafi. Biri Urebye hafi nyuma. harabura nk'igihe kingana iki kugira ngo? Ntabwo nabaye icyizere. Ntabwo nabaye icyizere, ariko icyizere cyo bari bagifite yuko channel iri hafi guhembwa, ariko abantu tudakorana ntabwo nababwira ko tugiye guhembwa. Ariko bambona channel yawe hari ukuntu iba iri kugenda izamuka ukuntu. Channel yanjye nanjye byarantunguye, kuko aba sub nsizeho ntabwo aribo nsangaho. Ari ntabwo ndi gukora. Yego, sinzi ukuntu byagenze, banza ariko Kiramani yabivuzeho. Aba sub baba bari kugenda bazamukaho gake. Ariko ntabwo ngiye nari mbizi. Ntabwo wari ubizi. So rero turabishimye cyane kuko witabiriye buno butumire. Ni hakeya. Ariko nawe ufite channel uri kunganiriza, channel yanyu yitwa gute? Channel yanyu nyine. Nanjye mfite channel yitwa Gakaramu Comedy. So bivuze ngo nanjye uwabishaka yazajya kureba iyo channel. Kubera ko njye mfite channel ebyiri. Hari channel nshaka kujya nkoreshaho ibiganiro, iyo n'indi ya comedy. Iyo ngiyo yitwa KBP. Ndaza kuguha link uyipininge muri video, uri kumva? So nigeze kuyibonaho nayo. Ndaza kuguha link uyipininge muri noza kugira ngo bajye babona ibiganiro dukora, babashe kubigira, babashe kubibona. Yego, ndumva nta kindi kabisa. Ah, urumva nta kindi? Ndumva nta kindi. So ubwo rero ubwo abakinnyi nibasubize amenyo yisaho, niko babyita. Oya, ntabwo ari amenyo mu isoko, kubera yuko ibintu biri hafi. Ibintu biri hafi, kuko abantu bose, abantu twagiye dukorana ni benshi, n'abo turi kumwe nabo, kuko mba mbona bameze nk'aho bafite ibintu by'imikino. Buriya urimo urabwira umukinnyi uti wakerewe kuri shoot, ntabwo abyumva. Ntabwo abyumva, ariko iyo amaze gufungura channel ye, nawe atangiye kubwira uti mujye muza kare, nibwo uhita wishima, nkatwe turishima. Ah, so ubwo rero icyo nagira ngo nkwibarizeho kindi kidatunguranye nuko nyine wakoze kwitabira, ntabwo gitunguranye, wakoze kwitabira, witabira kino kiganiro. Urakoze So nawe. nk'abafana nyine bagukurikiye se cyangwa bari kureba kino kiganiro, ufite contact cyangwa nimero nyine? Njyewe nimero ndazifite, zora muri pin. Zora muri pin, ariko nshaka gukoresha casting. Kuri TikTok nitwa Director Nsuki. No kuri YouTube, abantu hose. Oh, so Facebook ni Director Nsuki, IG Director Nsuki, YouTube Nsuki Comedy. Ni njye Nsuki Comedy mu Rwanda wenyine. Undi muntu wabyise aho ngaho aba ashaka kugira ngo yiyitirire. Yego. So watanga nimero yawe noneho hari Nimero nk'abantu. yanjye ibipininze, ntabwo ari ngombwa, reka babwire. Nimero yanjye ni 078. 078. 93. 93. 28. 28. 185. 185. Yego, iyo ngiyo yanditseho Hasani. Wayisubiramo? Nayisubira muri 078. 078. 93. 93. 28. 28. 195. 195. Yego. Ubwo so abafana ba Nsuki Comedy murumva ko yuko ndambahoza ku mutima. Ewana, murumva ko yuko abahoza ku mutima. Umufana wanjye ushaka no kuza kuko tuzakorana azambwira. Mukumva ko yuko ibintu byose bihari. Tayari muramwumvishe rero, yari Nsuki Comedy. Uri kugana ku musozo. Turi kugana ku musozo iki kiganiro, arabategurira n'ibindi byinshi mwagiye mubyumva bitandukanye. Hari filime yanjye, hari filime mfite, bro, ko mfite filime ra. Ufite filimi. So tugana ku musozo w'ikiganiro, wagira ubutumwa ugenera ba Nyagiso cyangwa na ba Kiramani? Ba Nyagiso ariko ubanza muvukana, ko numva babavuzeho cyane. Nk'umuntu nyine, nk'umuntu Bara nyine. Ntabwo nabavugaho, icyo nabavugaho ni uko nshaka kuzajya gukorerayo. Ushaka Bakorera kubiyungaho. Nyamirambo. Ukabajoyininga. Bakorera Nyamirambo. So. Nzajyayo hariya kuryamye. So Nyagiso ariko nawe mbanza yaba afite ibisabwa cyangwa se n'abandi bakaba bafite ibisabwa nk'uko nawe wumvishe. Ibintu bisabwa, ahubwo iyo ubyujuje urinjira. Ubwo rero ndizera ko bajya babona ibyawe Bajya ukora, babibona. bakabona imirimo yawe ukora, bakabona ati Barabibona. uyu mutipe Barabibona kabisa, ari mu ahubwo kazi. Nuko baba bicecekeye. Ubwo rero wagira ubutumwa ugeza ku bafana, turi gusoza, turi ku musozo, ubutumwa Abafana, bwawe ikintu bafitiye. nabagenera rero, ikintu nabagenera kabisa, ndabakunda. Umuntu wese uzi ko wafashe itafari akarishyira kuri Nsuki Comedy, njye nigita nka subscribe, iyo yifashe akarifata akarishyiraho, aho ngaho ari umuntu w'ingenzi. Yego, niyo mpamvu nicyo kintu nabagenera kabisa, kandi mbabwira yuko tugiye noneho muri uyu mwaka ibintu tugiye gukora, tugiye gukora video nyinshi. Hari filime ngiye kuba ndi gushaka gutegura, byibuza mu kwa nzababwira, ariko nzababwira. So rero tugana ku musozo, ubwo ndashaka kugushimira, Nsuki Comedy, kuko witabiriye kino kiganiro. Naho abantu kutajya ubabwira ngo banywe Inyange bane. Kandi wakoze cyane. Nta kindi uvuga, ni ibyo gusa? Nta kindi mvuga kabisa. Ubwo rero Ariko nintangira kwamamaza bajye bihanganira kwamamaza. Hari igihe umuntu areba nka video yawe wanayikoze nayakuvuriye, yabona ushyizemo kwamamaza agahita agukwama uti ntabwo agikora ibintu bizima. Ariko babikurikirane ko tugiye kujya tubikora. So turagushimiye Murakoze. cyane, Nsuki Comedy. Amahoro y'Imana abane nawe. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say.